arundi mugabo mwafashe murashyingura yaje kuri YouTube akazajya avuga ibintu arangije muramuzimya koko muragenda muramuzimya ibirego byemeje kugera kuri RIBO umwe wari ufite umugore mwanagiye no kumureba iwe mugasanga ngo yataye urugo ntajya mu yarakoze na divorce amwita nibishaka ariko nibishaka yagiye ko nyina mwikudiraga nibishaka yagiye n'inshuti ya Mutesi kubi yego uya bagombaga kubishuti n'inshuti ya Mutesi cyane ariko nibishaka sara cyariho ariho arahume RIBO ngo yamuciye kuri YouTube arambwiye ati nugaruka kuri YouTube tuzabukuye niko RIBO yavuze yameze nk'umuntu nawe na nibishaka yarabaye noneho nk'umusaza nawe baramusajije babanje kumupima se ndekareka sinzi ibintu bagiye mu rubanza ararahira ati ngiyewe rwose nimumbabara nkava hanga ndarahira ko ntazasubira kuri YouTube ni mu rubanza Claude yamureze gashyiga biramushyiga baragarutse ngaza yahinduye strategy ngavuga iby'ijambo ry'Imana ariko biragera aho biramwanga mu nda arongera arabatuka barongera baramurega nibishaka yagiye koko ubone Claude ngiye umuvuzeho nabi ahita kurega niwe wanjye ajya bandegera ariko nayo hari uwari umukojejeyo amwiriza kuri RIBO amanywa nijoro uwarinde n'umuntu ntazi n'uwundi muntu ni nk'uriya mukecuru ufite imyate umushaje ni umutwakazi ushaje kubi ufite ariko ura ni umutwakazi koko tubabeshye ntawe na kandi ariwe bamuzi kipsinigiye atukana kubi umuntu w'umukecuru ufite abana bakuze ajya kuri YouTube akirirwa tukabantu avuga araramye mbe yabaye iki cyangwa arwaye igikano shambwira Djihadi dore njya mubona aturutse muri iriya nyubako yanyu mwifatiye uko mwishakiye iyo arimo aravuga njya nibaza ko arwaye igikano uko avuga ijosi rye riri hejuru Briane waramutse wanjye biba bibabaje ariko iyo mbona uri umuntu w'umubyeyi uruta mama wanjye urasa abana biyo bari kubireba ukiri aho ukiri muri dede undi nawe aratwita araho inda n'inyarwego arenda kubyara ararwana n'imihanda aratukana urufuzi rwa muntu nyamaze reka nkubwire ubanze imihanda harimo ikintu twe tutazi batubwire ibanga ariko se ikintu kirimo cyatuma reba barabose si ababyeyi se reka nkubwire ukuntu imihanda irimo ababyeyi bari abagabo narabimviye barimo baravuga ngo hari igihe tujya n'akandi kagore kagira ubusutwa bwinshi kaba kavuga ubugambo bwinshi budasobanutse katari nta bunyamakuru bwe ukora niba ari ngo ku Gasaro TV niba ari Gasaro wati woya ndika n'undi guma ndahubwiza ukuri bafite ukuntu nyine ubwe njye ntinya umuntu uza akavuga ati njye hari igihe nkora ikiganiro nshaka views umva ejo bundi naramwivuye avuga ati njyewe hari igihe nkora ikiganiro nabyo kuva nkashyushya inkuru kugira ngo mbone views ubwo se urambwira ngo uwo muntu wamubwira niki wamubwira kugira ngo ntiyinjize izo views ntabwo bishoboka shako batukanye kandi ndakubwiye ngo iyo bigeze mu gushaka views nta mpuhwe zizamo nta gutekereza kabiri tumenya kuri uwo mubyeyi cyangwa ntabwo umenya kuri uwo mubyeyi ariko uriya mugore we yambara surujipe namufashe akavidewo yambaye surujipe yarenze ikanzu yari yambaye afite amaga ku maguru afite imyata ariko yari yatayemo agasandari mbamufashe akavidewo ndi kumwe na Djihadi ntera kaka nkabike ke turagafite kurira moto babanza kumuterekeraho ibido akayikandagira kugira ngo akundagere ahandi hejuru ariko mana sha njya kumuvuga mu izina henshitswe umunyonzi ukekwaho ubujura asanzwe yapfa rubavu mu gitondo cyo kuri wa gatatu tariki ya 19 Kamena ngo akose none mbaye iki Kamena nonese ukwezi kwa gatandatu si Kamena nirevuze ngo Kamena iyo ngo Kamena tariki ya 20 ejo ari 19 mu murenge wa Nyamyumba mu kagari ka Rubona mu mudugudu wa Bunyago mudugudu wa Bunyago yego kwa bantu bajye bita amazina Bunyago Bunyago kumva ari ikizina kibi wasanga bari barabanyaze cyangwa hariho abantu banyagayo habonetse umurambo w'umusore w'imyaka 20 witwa Nshimiyimana Jackson ugeretseho igare bigakekwa ko yaba yishwe akumana mu Rwanda kuki hasigaye haboneka abantu bica abantu cyane koko
burekoze unyumvire Nyanza. Nyanza umusore arakekwa gusambanya umwana bafitanye isano. Ahubwo. Eje kugira Nyanza, iyo niyo Nyanza rero ya nyayo. Nagira ngo rero bari wowe uyisoma. Twagi. None ukuri inkuru za Nyanza, ndambiwe Nyanza ni inkuru. Ni ukuri ndeka mbabwiza ukuri. Ni ubwa mbere n'ubwanye masomye inkuru yo muri Nyanza. Uzayisoma. Nzajya nyibaha mu yisome. Nanjye ko mbacaka ko ari wowe uyisoma. Umva soma Nyanza. Kandi ndarushye. Kugira ngo bikugeze neza. Ndarushye. Wowe ruhuka soma. Mu karere ka Nyanza mu murenge wa Kigoma. None mu murenge wa Kigoma we. Mu kagari ka Marinja. Mu mudugudu wa Kana ka Marinja. Soje wundi twa turi gusoma. Umusore yatawe muri yombi akekwa gusambanya umwana w'imyaka 8. Basanzwe bafitanye isano rya bugufi. Nejo bunda ariko inkuru ntabwo twese myeje bundira. Ninde? Ninde? Yesu we. Amakuru avuga ko uwo musore witwa Tuyishimire Eric w'imyaka 20 akekwa gusambanya uwo mwana nyuma yaho nyina amusize mu rugo we yari yagiye guhinga mu karere ka Ruhango. Ariko inkuru twarayisomye ejo bundi. Iyi nkuru twarayisomye. Ngiye umuntu wasambanye. Ngo yari yamusize mu rugo kabisa ngo nyina agarutse asanga akinguye icyumba asanga muri hejuru. Asanga muri hejuru. Ariko habaho n'abantu batatu. Reka tujye tuvugishwe, reka tuganire. Umwana w'imyaka 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Na kino sagara hari umugabo wasambagije umwana warangije ahita yimanika. Umwana ngo arasohoka abwira abaturage atarandongoye. Ibyo rero ni rya jambo nababwiye yuko hari umwuka mu gukorera mu bantu n'umwuka w'Imana ugakorera mu bantu. Ubu si ukumbwira ko ari umuntu umugabo ja urambwira ko ngo ari umuntu witekereje icyo kintu kugikora. Uwo aba ari umwuka wa Satani wamunye. Ntabwo aba ari uwo muntu uri gukora ibyo bintu. Izina ry'Imana yo mwije. Kumara gukora ibyo bintu waragize no kwimanika. Nabo yahise yimanika arapfa. Ndavuga ni koma musoza. Nanjye naravuze ni nk'uwo murambo wahubwo nuko mu mategeko byakwitwa gushinyagurira umurambo. Ari nge na uhimbwa zikawurya. Kereka Imana iduhaye kuzajya umuntu akora nk'akantu ko kwiyahura yapfuye akabanza akazuka nk'130. Ako shabro gufata umwanzuro wo kwiyica. Oya nta kindi yakomaga kurenza. Kupona yari amaze gusambanya umwana we yibyariye. Ahahira. Ko nk'uwo mwana bazakira igikomere. Uzi ko ababyeyi basigaye bafite ikibazo cy'abana b'abakobwa kwisanzura kuri base. Ako Djihadi uramaze kwisanzura kuri sose ni ikibazo. Nyine ku buryo yagira ubushake bwo kukuronga. None. Ako Djihadi reka nkubaze. Mbwira uburyo umwana wawe yakwisanzuraho igihe ujya gutekereza ibyo bintu. Ya urugero sikuri siguye muribuka inkuru nababwiye wa mugore wari kugisha inama ufite umwana we umugabo warongora umwana waratwite. Indayitewe na se nyarweru ingana gutya. Indayitewe na se na sinanye n'umugabo wa nyina. Wa mugabo wa nyina. None uwo mugore yongeye ati noneho mungire inama ndabwira ati twakubwiye gusohoka muri urwo rugo usigiremo umukobwa wawe urabyanga rero rugumemo muhangane. Ubwo uwo mukobwa azaba abyaye mukuru. Kandi twaramubwiye ngo jyana umwana wawe uko biri kose birushya rushya nyina. Birushya nyina. Sohoka muri iyo nzu n'umwana wawe utumugabo. Ubu si umugabo. Oya umugabo umwana we yamubwiye yuko atatashariwe. Noneho tunaraga kumubwira tuti nimba byanze wowe soho kugenda tumarege numwe ati ngo nyine turi turabaga. Umugore naho aragira ati nanjye nkunda umugabo wanjye kugenda. Umugabo ubwo aba yicaye rimwe yarishyize aha irindi yarishyize hariya ameza aricya ngo bari kumurwanira ari muri nkori kizi mbigenze ni ko mwese mbakunda akureta ibi bintu yakabihaye umurongo. Nk'ubu leta ibivugaho ikigo ngira ceceka. Erega leta hari ibintu yagiye ishyiraho ngo bigize ibyaha n'ibitagize ibyaha. Ariko noneho ibigize ibyaha hari abantu bavumbura ibyaha bitarigera bibaho cyane. Nk'icyo cyane ntabwo none si ubwo cyane. Oya nk'ubwo bashyiraho amategeko ntabwo bibazaga yuko umwana azatwara. Uretse gatoya bashyiraho amategeko bwa mbere na mbere habagaho itegeko ry'uko umuntu bazajya muhana yarongoye inyamaswa kuko bumvaga ko ibyo bintu bitabaho. Umuntu wa mbere aba ari inamuye ngo abagiye ku ihene y'umuturage. Kandi n'ubundi ni Nyanza. Kuki? Nyanza gusa se? Wa wundi w'i Nyanza yabuze. Ngo aba ari inamuye ngo
bumvira riri muri meme bavugase umujura arayibye umujura arayisituye basanga umwana w'umusore ayiriho eh nabo bamubajije ati ariko nayisabye iremera icyo cya tuye dore ko ngo bashyizeho ibya ubu nwo ngewe umuntu yigeze kurera star aravuga ati ese umuntu umugiye kurana nkabwo ati ngewe ndumva ndi hene umuntu akaza akavuga ati ngewe ndumva ndi hene nge ndi hene waburana numu namubwira nti hebeba cyangwa ugenda uburisha agahebe bariko ni dore ibyatsurisha ngo ibyatsi ariko abantu ngwe ara akabiri ndakubwiza ukuri ko hari ibyaha ngaha umuntu akora ugasigara uri kumureberera none se naguzeho mu gatsata warongoye inkoko agafungirwa aho inkoko bukoko serious inkoko ese je urangira ko uwo muntu kandi uramureba ukabona afite amaso nk'ayawe aratambuka uramubaza ikibazo ati umeze neza akavuga ati yego meze neza umubyeyi yagiye kubyara umajije kumubyaza isi umufata ku ngufu icyo cyaha hari ibintu nyine bibaho uya noneho ni mubyare ntaribi ngwino n'umugore wawe umubwira uti wagwana umwana yabyaye umwana ariko nsigaye mbona noneho barateye imbere bimeze nk'ibyanze umugore ajya kubyara yinjirana n'umugabo we bakamubyaza n'umugabo wahari kubera ko si muri Nyanza nabwo n'ubundi nimba hagati ya Nyanza na Muhanga umuganga yabyaje umugore arangije aramusambanya bamubajije ngo sobanu ngo ngo nabonye ameze neza akagira atya ubu mwabana umwe uba mwabuze n'indaya Olivier niwe wambwiye ejo bundi ngo yagiye ngo muri karitsiye sinzi aka karitsiye yambwiye ukuntu kitwa ngo kabamo indaya ngo indaya ngo ibira ni se wari ugiye gukora icyo Olivier ngo yari agiye kureba ngo umuhungu w'inshuti ngo indaya ibiramubwiye ngo twinjiranemo hariya se ini se wakoze iki ngo reka nigiriye ubwo bamabuja niyego ejo bundi umushuti wanjye aje kudusura asanga muri cyumba cyarimo Predance cya Olivier ndambwira na Olivier izi Predance ziri gukora iki mahanga ngo ntago abizi ubwo twari twicaye muri salo ndambwira mbwiza ukuri wari wasambanaho cwe ini utinya imana uri umurokore numbeshya imana izaguhane yihanukiriye ibibi byose bigenewe abantu bose ibyo bintu byose bizakobeho nta mukobwa n'umwe mwari mwasambana none jewe ngo iwacu bararoga ngo nge ndimanze avugane ngaho muramutse reka rero tugere mu mwanya w'ibyanditswe muri iyi mihanda iyi mihanda irandika mana y'u Rwanda ariko hagati aho wa mugenzacyaha muri ribu wishwe yego mbanze mu nshire mu story y'uriya mugabo mbanze mu gucira ejo nabonye babakurikira iyo cyangwa batangumye ariko ntabwo nabyumvise neza uriya mugabo mana yanjye uriya mugabo yarishwe yicwa n'abantu bataramenyekana kuko kugeza na n'ubu inzego zibishinzwe ziracyari mu iperereza sasa rero yari atashye ataha n'imodoka ngo yayisize ahantu arangije yari kontake telefone ndetse na n'ikofi ahura n'abagizi ba nabi baramwica baba mumanikishije inkweto bukeye mu gitondo barahuruza abantu abaturage ngo bagiye bafata umuntu wishe umuntu nawe bakamwica bacerika azize iki acingegera ari umuntu mwiza erike ko yakundaga abantu erike mu muboye iki nuko akoze ubundi wa mugani cyane kandi bibiri na rero mbibwira Djihadi twari turi kuvuga tuti barebe nimba hari ibyaha yagenjeje isiri tuje yatangira kubeshera dore ko abantu bazira ubusa ubu umuntu yagenjereje icyo barebe ariko niba bari buherweho naho bareze barebe nyine n'abantu bavuganye kuko ngo hari abamuhamagaye ngo duhurira ribi ikomeze kwihangana yabuze uwayo ibyo nababwiye ngo yaze buriya ejo nabonye umunyamakuru yitwa Zekiyeri ngo umugore yabutse ubwo abagiye kwerekana botike irimo biswi irimo n'umunyu ariko nabonye ikintu kitajya gishira muri botike uyu wambye ni wucyura numva se Ezekiyeri ariko mana ariko abantu bo kuri yutube njya mbona hari igihe bajya bamera nk'abasazi
uwo mugabo witwa Ezekiel yirirwa tukabandi iyo abonye inkuru y'undi muntu aramumanuka nguwo Bowazi nguwo Pastor Mutesi nguwo Mama Charlene akamanuka ubwo rero umugore agira atyeje nawe ngamute ubwo rero nange mu kiganiro nabonye mbere na kibonye amahusho akavuga ati ngewe namushingiye boutique ati dufaranga twose nabonaga na dushoraga muri iriya boutique ubwo uziko umugore wangiye kuryama iyo boutique nayo nayiboye umbabare mu mpiyo link iyo boutique iyo boutique iri ku cyo kiganiro iyo boutique bana bagabo bafite ukuntu bakorana ibiganiro ariko Corode mana bumbe ku mugabo Corode uhamagara na mudugudu waho utuye gama n'umuyobozi w'akagari ariko ngo buriya ni umunyakuru Corode yigeze guhamagara naki umva nkubwire Corode niba hari umuntu wa mbere umufana ni njyewe abafite gihamya ariko nawe ejo bundi bamuvuzeho Corode aramanashisha umutwe noza aramubwiye ati ni nyinshi ngatupangwigwi ngo nta wadupangira ngo ni mu giswahili ariko aho namenye giswahili mana yawe ngo burange iwabo ngo ni Tanzania ariko atupangwigwi ariko mana ntariba ariko tu yigeze guhamagara ngo niwe mbona kuri certificate arahamagara bivugwa ko watanze ibyangombwa wasezeranyije ngo Pastor Mutesi ngo rero ngo byageze mu itangazamakuru ni wowe niyo guhamagara ahita abikubwira ngo ndi mu kiganiro Ezekiel rero ariko ari amacano akorera hehe ibiganiro njye mba numva nshaka kuzahanyura umunsi umwe bafite ukuntu bafite agakundi karimo Pastor Claude karimo Ezekiel harimo n'uwitwa ngo Karosi wa Kimisagara ntago muzi akagabo kananutse cyane gato harimo n'uwitwa ngo Pastor Juste uhora asabiriza koko wahora avuye ivugira ngo arashonje ngo yakoze akisida abeshya ngo yisige by'imiti oya nibe na Juste uza akavuga ko ari isonzeye ushoboye kumuremera kuva ikiganiro gitangiye kugeza kirangiye waraza akavuga ati ariko nubwo mumbona ariko n'abanyamati nabonye abanyamati ku mwisi no mu ijuru niba ari abagabo uya bari abagabo n'abanyamatiko baratikuza b'imana kandi iyo babakoze inkuru iyo uwitwa Corode warayaga mu kiganiro Corode arayaga mu kiganiro ariko Corode nkamukunda kubi kukagira ukuri kwinshi cyane noneho iyo biri kumurya ati kimwe ndimo nari kuvuga ngo cyane numva ararabatuka mataku wagenye mu kamu vuge cyane cyane vuge cyane noneho byagera ku witwa Noheli wakansetsa koko Noheli ni umusazi ugenda njye rero bano bagabo ntakubeshye iyo ngiye kwiryamira nshyiramo ibintu bakunda amatiko uravuga ngo hano kumenya aba amatiko niba utazi abantu ba mbere bagira amatiko muri gospel noneho ubwo se iyo nzeze kiyeri yavugaga ngo umugore ngo yaramuhahiye yamukoreye iki inarilayi cyako zamana hari abantu batagira n'isoni zo kwishyira hanze ntacyo bimubwiye ariko mara numva bari gushwana ngo abadiaspora sinzi abadiaspora nibo babaha amafaranga wenda mbona ujya kubareba bari abagabo bambaye uri ukazanyereka ahantu bakora ibiganiro nkajya kurebera Corode wenyine Corode mwari mwarashwanye mupfuye ngo yari adore umuntu mwamushyinguye wa mugabo witwa bamwita nde yongwe yongwe we banza baramukubise asigara nigira ubu yarakijijwe yarongye arakizwa yasubiye muri ADPR yongwe yaravuze ati ibyo ntakoze sinabikoze ubundi se yabyisukaga amashaka iki ati imana yamaze ariko reka mbabaza buri muntu yagiye yinera aho yeretswe ati imana yamaze amafaranga njyamo nyakoresha ibyo nshaka sawa rero